turabasuhuje nshuti bakunze ibiganiro byacu aha turi ni Kimisagara munsi y'isoko kuri station ya SP ku ivuriro rya Hindem Polyclinic Natural Medicine aho bavura indwara zitandukanye ubu rero tukaba tugiye kuganira ku ndwara z'uruhu indwara y'uruhu ni iki indwara y'uruhu ni indwara ishobora gufata uruhu aho ariho hose ikaba yakwangiza uruhu rukangirika ibiheri bifata abakobwa cyangwa abagore mu maso ibiheri biri mu bwoko bwinshi arizo za ndwara z'uruhu twavugaga nanjye ubibabwira ko nigeze ubwo n'ubuhamya natanga ko nigeze kubirwara ariko bikaba byaravuye bigakira muragenda mubona amafoto yanjye ko nari imeze abanzi barabizi tukaba tugenda tunaberekamo amafoto y'imiti tuvuza uruhu kandi rugakira neza umuntu agasubira uko yarari indwara z'ibiheri rero cyangwa indwara z'uruhu ni indwara zitandukanye harimo ibiheri nk'uko nabitangiye mbibabwira amahumane shishikara ibishishi ise imengeri timeri inkabya uburima cyangwa ubugora cyangwa urukerera izo rero ni indwara z'uruhu hamwe n'izindi tutabashije kurondora hano hejuru ushobora kwibaza uti ni iki gitera indwara z'uruhu ibitera indwara z'uruhu ni ibintu byinshi cyane harimo umwanda amavuta arimo iderikinone imisemburo myinshi kandidoze allergie ubushyuhe bwinshi ibyo kurya bifite amavuta menshi ndetse no gucura ku badamu ukongera ukibaza ute se akamaro k'uruhu ni akahe akamaro k'uruhu kadufasha kurinda umubiri ibiwukoraho nk'ibiti akandi kamaro k'uruhu uruhu rurinda imirasire yangiza umubiri akandi kamaro k'uruhu kandi rurinda ama infection rukafasha kudahinduranya ubushyuhe akandi kamaro k'uruhu uruhu rukora vitamine D ushaka kwibaza ute se ko twabonye indwara tukabona izibitera tukabona n'akamaro k'uruhu uburyo twakwirinda izo ndwara ukibaza uti ni iyihe ngamba wafata kugira ngo urinde uruhu rwawe ingamba wafata rero ni nyinshi nk'uko ngiye kuzibabwira hano harimo gukaraba kenshi mu maso kwirinda izuba ryinshi cyangwa imirasire yaryo kwirinda imiti yakwangiza uruhu mu gukaraba mu maso kenshi harimo nk'urugero nko ku badamu ushobora kwisiga pudre mu gitondo saa sita ukongera ukabona icyokere cyaje nanone ukaba wafata pudre yawe ukongera ukisiga mu maso biriya ntabwo ari byo urabanza ugakaraba ya myanda ya kare ikabanza ikavaho warangiza ukongera ukitunganya ugakaraba neza n'amazi meza warangiza ukisiga pudre yawe ya kabiri utongeye kuyihomeka kuri ya yindi ya mbere ikindi wakora kugira ngo wirinde indwara y'uruhu harimo kugabanya ibinyamavuta kugabanya ibyo kurya byawe cyangwa se ibyo ufata birimo amavuta menshi ukabigabanya ikindi gishobora kurinda uruhu rwawe kugira ngo ntirwangirike harimo kwirinda ibintu byagutera allergie nko ku badamu cyangwa ku bakobwa ushobora nko gusuka kwisukisha kuriya twisukisha ibisuko bikaba byagukoraho ukaba wagira allergie mu maso ibyo nabyo ushobora kubyirinda ufata ibisuko byawe si nkubujije gusuka ibisuko byawe ukabifungira inyuma kugira ngo bitagukoraho bikangiza uruhu rwawe rwo mu maso dore ko abakobwa ikintu cyinshi cya mbere kitubangamira ni indwara y'uruhu yo mu maso kuko ibangamira benshi nanjye yarambangamiye nk'uko nabikubwiraga ariko nkaba nkwizeza ko hano kuri Hindem Polyclinic Natural Medicine tuvura indwara y'uruhu iyo ari yo yose yagufata ku ruhu turayivura abadamu abakobwa cyane cyane nibo bikunda gufata kwibasira mu sura twajya tukubwira ko tubivura hano urimo uragenda urabona imiti umuti uvura ibyo biheri cyangwa uvura izo ndwara z'uruhu zose ndakwizeza ko indwara y'uruhu tuyivura igakira burundu ntihagire nurabukwa ko wari uyirwaye nanjye ubikubwira naguha ubuhamya ko iyo ndwara y'uruhu yari yaranzengereje nta hantu nagiye ariko Hindem Polyclinic Natural Medicine yaramvuye ndakira
ariyo iyo miti ugenda uri kubonaho. Naha kurangira neza rero ni kuri sitasiyo ya Kimisagara ya SP munsi y'isoko ku ivuriro rya Kinyarwanda rihari rya Hinde Polyclinic Nature Medicine. Murakoze cyane. Indwara y'uruhu nigumye kubabangamira. Indwara y'uruhu ni indwara ivurwa igakira kandi ikavurwa neza ku buryo ntawe wamenya, nta n'uwarabukwa ko iyo ndwara yigeze ikugeraho. Murakoze cyane rero mugumye mukurikirana ibiganiro byacu. N'izindi ndwara turazivura. Ni karibu, naho ubutaha.